on the stage. Thank you very much. Hallelujah. Dusubuzanye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Muri benshi guys. Yes. Mana ishimwe mwatwitabye. Mana ibaho umugisha, turabakunda kandi turabishimiye. Yes. Reka mbasabe bitabagoye tuve hasi twese. Bitatugoye. Yes. Yes. Abandi bavandimwe batroshe pasi baze bose batambo bose nabagisubizo bose. Uzi ko ari umutroshe pasi atambuke. Reka dusenge. Okay. Mumfashe dusenge dushime Imana kubw'uyu munsi. Hallelujah. Turaguhimbaje Yesu Kristo, tuguhaye ziringiro bitakoze isoni. Kristo wabakwizeye ukuri Imana iri mu ruhande rwacu. Mana nkuru kuva kera bahoze urubuturo bwacu Mana. Turahimbaza izina ryawe. Isi itarabaho utarara mu kubutaka. Niyo ugena ibihe buri muntu wese ukamugenera ibimukwiye mu gihe nyacyo. Uri byiringiro by'imitima yacu kandi ni wowe twiringiye Mana. Turakwizeye, turakwiriye imbaraga zisumba byose. Ijambo ryawe waravuze ngo nirihera nubwo ritinda. Uyu mugoroba dukandagije ibirenge byacu muri kino kibanza. Aya masaha y'umugoroba turahamagara imbaraga zisumba byose. Imitima yacu Mana. Turahamagara gukomera kw'isumba byose. Izina rya Yesu. Turahamagara Imana imwe yaremye isi n'ijuru. Muri kino kibanza Mana. Lode za garde va. Yo. Bonde za la carde. Bwira ukoze Mana. Ganira n'umutima uri mu kino kibanza. Ganira n'imitima iri hano Mana. Tuze ngo dukore ubwacu ntitwashobora. Ariko Bibiliya ijambo ryawe urastubwira ngo dushobozwa na Kristo Yesu. Tuimbaraga. Ureke kubone muri uyu mugoroba. Ziringiro by'abakwizeye. Ubushake bwawe. Kristo data wa twese uri mu ijuru. Turamagara imbaraga z'Imana. Turamagara ubushobozi bw'Imana. Turamagara ubudahangarwa bw'Imana. Kugira ngo imbaraga z'Imana zikomeze zishigwe hejuru Kristo. Hallelujah. Duheze Imana icyubahiro. Samuri icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Tuzamura icyubahiro cy'Imana yeme. Wo bitagoye tuzamura icyubahiro cy'Imana. Mana yakihimbazwe cyane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Mana igomukisha. Twakomera Imana amashiyeme. Yego. Dufatanye rero. Yes, hallelujah. Yes. Yes. Jina lako litukuzwe Yesu. Hallelujah.
singico onatinya genda nijamo yoyambie batazoneka bayeho kuge singico onatinya genda nijamo yoyambie batazoneka bayeho kuge Hallelujah. Bayeho kuge Hallelujah. Hallelujah. Kozamuri biganza zacu tugashima Imana yeme. No munzira agumiru hallelujah. Yesu mani hibas. Hallelujah. Mufashe dushimu ngami duhimbaza izina ryera. Oh, mufashe dushimu ngami duhimbaza izina ryera. Mufashe dushimu
Yesu asifiwe. Haleluya. Yaba twari tuzi ko tudafite Yesu nta ntambwe nimwe twotera. Tubimenye rero intambwe kuyindi tugendana osinya isuzuko intambwe kuyindi tugendana twazamura ibiganza tukarimba gutyo intambwe kuyindi tugendana n'abari inyuma tuzamure niba tuzumva yemewe intambwe kuyindi tugendana mureke numva amashi yanyu duhimbaza Imana. Oh, hallelujah. Hey. Mani mahumushi. Yes. Hallelujah. Yego. Ko murafashwa yeme? Niko bimeze, niko kuri ku ijambo ry'Imana. Iyo tugeze mu nzira zigoye. Imana ishimwe ko muri abantu beza kandi muzamutahura igitaramo. Kiri. Imana igomesha. Nagize neza kuza. Kurera Yesu izina ryawe rigeza iteka ryose zahora ibyiringiro byacu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yego wayoboru ubugingo bwanjye kaundi mfite nakwizera Yesu nakwihaye subiramo yemisemu mukiza Yesu wayoboru ubuzima bwanjye kaundi mfite nakwizera Yesu nakwihaye. Amina. Wara
waraje mu buzima bwanjye uhinduri byari bigoye umwijima wabaye umuco Yesu ndakwizeye yemisemo umukiza Yesu wayobora ubuzima bwanjye nta wundi mfite no kwizera Yesu ndakwizeye yemisemo umukiza Yesu wayobora ubuzima bwanjye nta wundi mfite no kwizera Yesu ndakwizeye waraje mu buzima bwanjye uhindura ibyari bigoye umwijima wabaye umucyo Yesu ndakwizeye yemisemo umukiza Yesu wayobora ubuzima bwanjye nta wundi mfite no kwizera Yesu ndakwizeye waraje mu buzima bwanjye uhindura ibyari bigoye umwijima wabaye umucyo Yesu ndakwizeye yemisemo Mane bamugisha Yesu ngwayobora ubuzima nta wundi niba nta wundi nawe ubiririmbe Yesu we Yesu ndakwizeye waraje mu nami uhindurayo byari umwijima wabaye Yesu we Yesu nukuri waraje mu buzima uhindura umwijima wabaye umuco waraje mu buzima bwanjye uhindura ibyari bigoye umwijima wabaye umucyo Yesu ndakwizeye twafasha tukayimbaza Imana gutya gusa niba ntacyo bidutwaye gutya gusa yego manishime kandi mani bamugushaywe niwe ukwiye amashyi
kiwe agafata akantu kose ufite uzamureka turamye Imana tuveyo sibyo uko nituvuga ngo ni ukwiye amashimwe ukama wicara waje mu gitaramo uko kurumva umeze gute ariko Imana ibaho umugisha yewe turabitsindagira bishike mu mitima y'abantu twage papa umuntu ufite agatambaro kiwe akazamure tubwire Imana ngo niyo yonyine ikwiye amashimwe twage ai mama we kugira umuntu abatekereza ari Burundi arindagera hano gutaka ntumwumva yeme turabakunda sibyo ngiye kubara gatatu tuvugiriza Imana karuru sibyo 1 2 3 Imana icyubahiro amaboko aheke mugane wandutira Mary tugira kiba indirimbo zawe neza mu ndirimbo zawe sinzi yurangije iyi neza turayitamiye neza twinjiyemo ariko iyi ndirimbo kera twayiriye yatugezemo reka ntera rubazi birinde ko twara umwanya w'abandi Duheze Imana icyubahiro nta muntu waba muri kanisa adafite impamvu yo gushima Imana tawe twese twabonye neza y'Imana haleluya twongere irindi rimwe navuze zibiri zirengeje noba ntarasomye kandi narasomye nasomye nayo atunze urugo nta kibazo Duheze Imana icyubahiro
yego yego oya yimuguma amafyeri yarangiye oya niba mutanayizi murayimenya ubu nyine kabisa induje umwuka ndivyo bigwa mane bamugisha yeme ariko mana we Tele kande zana basi zana basi Nimepewa jina mi mwana wake sasa nina sifu oh haleluya ninapenda sana Kalvari imewekwa huru na damu yake nimepewa jina mi mwana wake sasa nina ayaya nina Kalvari nimewekwa huru na damu yake, nimepewa jina ni mwana wake, sasa nina sifu oh haleluya. Ninapenda sana Kalvari nimewekwa huru na damu yake, nimepewa jina ni mwana wake, sasa nina sifu oh haleluya. Ninapenda sana Kalvari nimewekwa huru na damu yake, nimepewa jina ni mwana wake, sasa nina sifu oh haleluya. Amani yangu nimepata kwake, furaha yangu imetoka kule. Amani yangu nimepata kwake, furaha yangu imetoka kule. Kalvari nimepata uzima wa milele. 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 Kalvari zima nukuri Kalvari yo ai uzima wavuga tuzambe ibiganza Kalvari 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 yo Kalvari Manishimwe ele tande zala odi zabres Kalvari yo Kalvari yo hey hey allo allo ibiganza yeme Kalvari yo aini yako ubwire mugenzi wawe ubibwire mugenzi wawe Kalvari Kalvari ubibwire mugenzi
mugenzi wawe ubimubwire. Kalvari, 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 nimepata uzima wa milele. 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 Kalvari, nimepata uzima wa Imana ibamugisha. Yes.